Byagenda bite? Byagusaba gufata ubwato bwawe buhari, kandi bubaye butanahari. Ubwato bwajyamo fuso? Oya. Bwajyamo rava? Icyo gihe ureba icyihutirwa kuruta ibindi. Usubira inyuma, kuko ikiraro kuzagikora ni imyaka 5 cyangwa 2. None se ukaba ushaka akagukorera ikibazo? Icyo nshaka ni kimwe, niyubake cya ikiraro hagati yanjye nawe. Ikiraro nta kindi, ni peri. Uri kubyumva? Nace muri peri, peri nawe aze ambwire. Guca muri peri egare ko aba yunze ubumwe nande? Ariko ni rero impamvu muri kumuhana by'intangarugero. Yes. That is my dad, niyo mpamvu ngukunda. Niyo mpamvu utaramenya daddy wawe uwo ari we. Niko gake, bite byawe? Byiza. Ye? Byiza. Ni byiza, ni byiza hehe? Bigenze gute? Ibiki se? Ariko wa mukobwa, koko ntiwasaze, ntiwarindagiye ku izina ry'Imana? Ntubonaga uri muzima? Nimba uri n'inkunguzi, wazajya kure uje gukungurira, wazambabariye utazatuma nicwa n'agahinda nkaje ugasanga ndiyahuye n'umutima. Wari uncitse. Abagabo bo muri karitsiye bose, abagabo njye Diane se? Oya, ntabwo ari we. Abagabo njye Diane, nta mugabo w'abandi. Wa mukobwa, tukabona ufite Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo, tukagira ngo nawe uri muzima. Nimba hari n'ibintu ntatinyuka no mu buzima bwanjye, ni bwo gutwara abagabo b'abandi bafite. Ariko abantu muriyoberanya koko. Ese twiyoberanya gute? Kuzenguruka karitsiye yose, abagabo bose b'abandi ko. Ese niba uri ahantu nta mwiza w'amazi, wenda hari nk'urugero rumwe w'amazi rw'umugabo wawe nawe yaratwaye? Nta muguha utari umwe, atari na babiri. Njye Diane, ntabwo ibyo bintu, n'Imana yo mu ijuru irabizi, ntabwo ibyo bintu nabikora, ntabwo ibyo bintu nabikora rwose. Mbese ukuntu nabonaga uri umwana mwiza, uri umukobwa witonda. Gusa abantu mwese mugiye kujya mwumvira indi mwe mundemere ibibaho n'ibitabaho, ni Diane, ni Diane, ni Diane. Ese ni ukubafatirana? Ariko kuko mwabaye indaya, umwana ungana nkawe. Umwana ungana ariko se? W'umunyeshuri noneho. Njye mfite ikibazo, nibura nzigenze ute kugira ngo mwumve ko ibyo bintu n'icyo kintu ugiye no mu buzima bwawe n'ibyo natekereza, icyo kintu ntabwo kirimo. Ariko uri indaya mama. Ariko umuntu umwe yavuga ngo umuntu ni indaya, uyu wa kabiri akabivuga, uwa gatatu akabivuga, wowe ukabihakana gute? Ibyo nimba ni ibintu wenda byo maze iminsi nyuramo, byo wenda ntabwo byambabaje, ariko nimba ari n'ibintu bimbabaje, ni iryo jambo, ni indaya. Indaya se Ariko gusa? nawe- Ahubwo si indaya ivugwa. Nawe twari inshuti, tugendana, dusangira akabisi n'agahiye, abitwa Ahubwo sinzongera no kugendana nawe, hatazajya n'umbona akavuga ati n'ubundi mwese muri kimwe. Tekereza, ariko njyewe buriya hari ikintu kimwe ntajya nshidikanya: Imana yo mu ijuru iruta byose, isumba mwebwe mw'inshuti yawe yitwa ngo muri inshuti zanjye, mwese irabasura. Ubwo uriyoberanya, uriyoberanya pe. Nimba ariko mwabise. Kandi ubwo ujya imbere y'Imana ugasenga. Ase nibura nkubwize iki kugira ngo wumve ko ibyo bintu ntanabikora? Imana igusange pe, igusange ni ukuri. Tekereza, ariko se nibura nta nubwo se basi wakumva ibyo umuntu akubwira? Ariko mwumva gute nimba umuntu wese duhuye muri karitsiye, buri muntu wese duhuye, Diane, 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 abagabo bacu Diane? Ariko kuko ngo abakobwa bagiye muri ghetto bahita bangirika. Muzabikore uko mubyumva, nuko icyo nzi cyo ni uko mpamanya n'umutima wanjye ko ibyo bintu ntabikora, mpamanya n'umutima Ukojeje wanjye ko isoni mama wawe wakubyaye icyo ukora. Umva nkubwire, byose twaganira, byose twaba inshuti, byose nakwihanganira, ariko iyo bigeze kuri mama, iryo. Ese ko umukojeje isoni n'ubundi? Ugira aho N'ubundi uhagarara. wamukojeje isoni. Ahubwo se icyubahiro umuha ni ikihe? Ugira aho uhagararira pe. Ubwo ni ntazumva ngo umukobwa yagiye i Kigali, ngo abagabo b'abandi arabatwara ishuri, reka reka, yararitaye. Nawe ari kuruha agushakira amafaranga yo kwiga. Ndi kumva ubuze icyo ndengera. Nta n'umwe kwihangana gusa. Ahubwo Imana igutabare hakiri kare pe. Ko ndi kumva nta n'ikintu nakomeza kuganira nawe aho ngaho, kuko ndi kumva nimba ubwanjye agiye nkubwira ijambo rimwe, kabiri, gatatu, ubwa kane nkaba ndisubiramo. Ariko hari inkuru ivugirwa ubusa ku musozi. Shagenda n'ubundi. I will call my name. I am sad, but tomorrow I'll be happy. These clouds won't. Wa mubyeyi we rero, uko mbona ubu njye byancanze. Bimeze gute? Nk'ubu ngubu ku mugoroba ngiye gucya muri wa mushiki wanjye, mfite mushiki wanjye utuye hano muri iyi karitsiye, sinzi niba muzi, kuri iriya nzu y'amarangi y'umutuku. Yego, nijoro yampamagaye arimo kurira. Mu kumubaza ikibazo afite, ntabwo ashobora kukimbwira, akambwira ati: "Abantu be ni abaranzoza, abantu be baranzonze." Nk'ubu ngubu naje nje kureba ikibazo afite. Njyewe rero byancanze, ndimo ntekereza kumukura inaha ngo muhungishe abo bantu, mujyane ahantu mba, none ntibyakunda, ni umunyeshuri. Ahantu mba arimo kwiga, mba arimo no gukora byose, ndi kubifatanya, ntabwo byashoboka kumujyanayo. Kumukura inaha nabwo nabamutesheje ishuri. Ntabwo byakunda. Ndabigenza Nyine nte? Ubwo agomba kwihangana. Erega umukobwa wibana bavuga ibintu byinshi, ariko bavuga ko ari indaya yatwaye abagabo b'abandi. Urumva, umva, hari n'umukobwa bigeze gucana, nimba bamwita agakingo, nimba ngo ari Liliane, ngo yamutwaye umugabo, barashwanye muri karitsiye. Mbese bavuga ko ari indaya cyane, mushiki wawe. Mushiki Kandi wanjye? nabonaga iyo ari umwana witonda. Yes. Ngo ni Mushiki indaya wanjye cyane utwara yatwaye abagabo b'abandi mbese. Byihuse, niyo bajya kubivuga, nta nubwo babanza ngo barebe umuntu bagiye kubeshya byibuze. Ibintu wibana biragoye, ari umukobwa ko bahita bamufata mu yindi sura y'ukuntu nyine ari indaya, ari ibintu nyine bidashoboka, urumva? Kuri uyu mureba rero, kuri uyu mureba, ni njye nawe dusigaye, twe bana twenyine dusigaye mu rugo. Ntabo, nta mama, nta papa, nta miryango, nyine byose ni ibyacu twembi pe. Nyine ubwo mugomba kwihangana, ariko nawe ujye ugerageza buryo ki wamugira inama, ukamuhana nka musaza, nimba ari we yasigaranye, nimba abasha kukumva, urumva? Ubwo rero njye niko mbyumva, ariko ko ari indaya twabagabo b'abandi cyane, ahora ashwana n'uwo mukobwa, nimba ari agakingo, nimba ari Liliane, ntabwo mbizi. Byibuze se Numva gutyo. Abo bagabo bamushinze, byibuze mujya munababonana? Sha, Ko biri ntabwo wenda mbibona. Niba utuye hano hafi ushobora kuba umuzi. Ndamuzi, ndahatuye, ariko mbona yitonze, ajya gusenga, mbona ari umwana w'umukobwa ucecetse ukuntu. Nkumva nanjye urabona ndi umuntu w'umubyeyi ukuze, urumva? Ntabwo nabiyoberwa rero. Ko biri wenda nawe uri umuntu mukuru ukangira inama. None se ubwo mbigenze nte? Ikintu ugomba gukora rero, nimba mwarasigaranye, ugomba kumugira inama, ukamwicaza, ukamwereka ukuntu agomba kwitwara, ariko amagambo yo ntabwo yabura kumuvuga, ntabwo byabura. Ikibazo nawe afite umutima woroshye, ntabwo ashoboye kubyihanganira. Nyine urumva ni ikintu kigoye iyo umuntu w'umukobwa bamwambika isura kuko atwara abagabo b'abandi, ari indaya nyine muri karitsiye azwi. Urumva ni ikintu kiba gikomeye cyane kucyakira. Ubu noneho kugeza ubu natangiye kugira ubwoba ko n'ishuri azareka, kuko ntabwo mpamya ko azabasha kwihanganira ayo magambo by'iki gihe. Kandi biba bigoye ku mwana ukiri mu myaka nk'iriya, niyo wandi wumva ngo bahakuye za depression, ngo hatangiye kwiyambika nyine, akishora mu biyobyabwenge kugira ngo arebe ko biri buze kumuha amahoro, abashe kwiyibagiza ayo magambo. Ugomba kumuba hafi, ukamuganiriza, ukareba ukuntu abyakira, ukamugira n'inama, ko njye sinjye, urumva nawe nabasha kuganira nawe gusa, ariko njye mbona ari umuntu ukunda kuba ucecetse, nkabona arasenga, ariko nyine ayo magambo ntiyabura ko ari indaya nyine atwara abagabo b'abandi. None se ahubwo Urashwana n'abo bakobwa. Ahubwo nk'ababyeyi muba muri hafi, nta kuntu wakihangana, wihangane nkugore pe? Byibuze nk'ubu nkanjye urabizi mba ndi kure. Ndabizi. Ntabwo nabasha kujya mboneka kenshi. Byibuze nawe nk'umubyeyi w'inshuti yanjye nizeye, ukajya umuba hafi, ukamugira inama, wenda aho ntari ukabasha kuhambera, kuko nyine umuntu nk'uriya, cyane cyane no mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye, aba akeneye umuntu umuba hafi. Ibintu by'ubuzima bugoye. Bitabaye ibyo wazumva ngo yaniyahuye kubera agahinda. Bibaho no kuba ari wenyine mu nzu, abana akubitiraho yuko muri imfubyi, nta famille, nta ki, biba byumvikana cyane. Gusa nanjye icyo ngiye gukora, nzajya nkufasha, mube hafi, muganirize, urumva, ndebe uko abyakira. Nyine uko azabyakira uzajya ugenda ubibona, ariko nyine ntabwo wafata ko amagambo azahita ashira. Uzaba ugize kuvuga uko neza. azavuga. Uzamumbere hafi, uzaba ukoze. Nzabikora. Umuntu w'umubyeyi, urabona ko ndi umubyeyi ukuze nyine, nanjye mugira inama y'uko yabigenza. I am sad, but tomorrow I'll be happy. These clouds won't last, they'll drift away from me. The pain I feel will fade like a dream when the morning light washes over me. Maybe I'll laugh for no reason at all. Umva, ngize amahirwe pe, sanze yandaye ntwariye umugabo isinziriye. Reka nze nkwereke shawe, nze nkwiyicire, nkwereke ko ibyo byose wakoze byose wibeshyaga. Soni, wandaya ukantwarira umugabo, ukantwarira umugabo nta n'isoni, nta n'isoni. Ubu niyo nakwica ugaheramo umwuka nabikora. Wandaya wa bitch, wantwariye umugabo, ziba kuntwarira umugabo. Ndumva ndasiga hano mwishe, ndaguhwanya pe, hwanya. Wantwariye umugabo wa bitch we, byitwa ngo uri inshuti yanjye. N'undi munsi wandaya we, ntuzongere kuntwarira umugabo. Izina rya Yesu! Seriri, nagukoze iki ku buryo ahantu hose nzaza nkurota? Uzi ko yarangije? Ni ukuri kw'Imana, sinamukoze iki Seriri? Kuko namukoze, naba nawe uramukora iki se gituma igihe cyose naba murota? Uzi ko murose ari kuniga? Mama, nakwinginze, ibi ngibi nabyo ndabikweretse pe, ndabikweretse. Nimba uriya mwana w'umukobwa atangiye kuza mu nzozi, ibyo uriya mubyeyi yambwiye bishobora kuba aribyo, menya azanyica. Ariko ndakwinginze, nawe umurebe mu maso yawe, umucishe bugufi. Umva Mana, ndamukweretse pe. Reka basi mukuragize, nanjye nkwiragize, kuko ndabizi neza ko ari wowe ushobora byose. Mana nziza, Mana yacu, ndagushimiye ko uri Imana igira neza. Ndagushimiye ko undinda muri buri munsi, ukaba wandinze muri iri joro. Data, gitare cy'amahanga, dore ndavuga ngacumura, nareba ngacumura. Ndakwinginze ngo mbabarire ibyaha byanjye, ibyo nibuka n'ibyo ntibuka. Data mwiza, kandi nsohoye na ba bandi bakeneye ubuntu bwawe. Data mwiza, harimo n'abo bose bari kunyura mu nzozi. Data mwiza, bose ndakweretse ngo bashyire ibiganza byawe, kubera ko uri Imana igira neza. Kandi ubwo byose bizaba byagenze neza amahoro, ndagushima kandi nzaguhimbaza. Mbere y'uko mvuga byose mvuga, uba wabibonye. Mbere y'uko ngiye mvuga ibyanjye, witamurura mbere y'uko byose bibaho. Ibyo mbigusabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. The quiet with the weight on my chest. The tears fall slow, I just need some rest. The night feels heavy, my heart's a little sore. But I know the sun will knock on my door. I am sad, but tomorrow I'll be happy. These clouds won't last, they'll drift away from me. The pain I feel will fade like a dream when the morning light washes over me. Maybe I'll laugh for no reason at all. Maybe I'll dance down the nearest hall. Hope is small, but it's still. But tomorrow.